imyaka yari afite yari hafi muri mirongo ine yanwariye amuru agwa muri komo muhakaniye ko tutazabana njye nshaka umugore kandi ndabona wundi mugore ngomba gushaka ari wowe ati ngiye kwiyahura kubera ko wanze ko tubana ndamuganireke imikino umuhungu ako kanya nimuganireke imikino nahise amera amere nk'umuntu urwaye igicuri kandi yarisiriye gutya akubise gutya yikubita ku buriri arahwereye umutima we nk'aho mvu uvuga pipipi utera kandi nkabona arahwereye gutya amaso ari kurereba ibyunzwe ibyuya gutya bimupfutsa ukumukamo nta bibona umutima urani arahwira akajya agira gutya akavuga ati igisubizo ni uko ugomba kumbera umugore akajya titireho ngo ati gisubizo akagira ati rege ndabukunda igisubizo ni uko ugomba kumbera umugore narashyingiwe sinagiye kure yaho unabaga kuko inzu hafi aho n'ubundi ati suzi icyo afungiwe eho ati ntabwo ko ufite mukeba nta wundi mugore umugabo wanjye afite ati umugabo imaranyuye igike n'itumananyuye imyaka ibiri atuma umugabo rero mwasezeranye afite n'undi mugore mu cyaro basezeranye ngaho atuye umugore yaje kumufungisha aha atiwe yaje afite n'impapuro n'amapoto z'uko bageze mu murenge nk'uko ati “Se nawe urazifite ndazifite ubu ngubu ni uko bukwe na so bukwe na bo barabiguhisha barabimisha byaranambabaje cyane nahise mpamagara amabukwe ndamubwirane ntago mbyumva ntago bibaho ntago numva ukuntu waba warakiriye impano ngira adahita bukwe ntabwo nzi ukuntu waba wemerewe nka kwambika ingofero nkaguye inkoni nk'abahiba amabasha ubizi neza ko uri gushyingira ku kinyoma ntimwabonaga abona nshaka ku ruhu no mu ruhu wo gushaka umugabo ufite undi mugore ariko umugabo ntabwo yaramenyereye ko ngaruka mu rugo uwo munsi rwose ni nk'imana agira ngo inyereke ikintu kumugaragara ntibwo nagiye nkita mbona ko umugabo wanjye atari ukwizerwa, nasanze sanze aryamye n'umugore w'umukecuru wo mu cyaha hafi ku ngingo na bambaye ubusa umukecuru akenyeye igitenge cyanjye cyindigwa mu mabere umugabo wanjye akenyeye isima atari umukecuru ukubyaye ufite abakwe na bakazana muri ayo mezi kuko igihe bari bafunzwe umukecuru afunzwe n'umugabo wanjye abana be bamwirukankagaho kuri rib bavuga ko harimo umukobwa n'undi azashingiza uyu yari yambaye impeta nk'iyi twese twambikanye dusezerana tugeze muri rib ayikuramo arayimpa witekama ni nziza muri ngeri wacu ubugingo bwacu ubereye amaso abakwiringiye nabo gutegereje nawe uzakorwa n'isoni muri aka kanya turagushimiye uburinzi bwe bukomeye bw’abanya natwe mu isi itambutse si uko twakiranutse si uko twakoze ibyiza ahubwo ni urukundo mwana rwawe rukiduhagazeho ukaba uturindiye muri iyi si uwiteka niyo mpamvu muri aka kanya turi imbere hano ya kamera tuje kuvuga urukundo udukunda ukatwitaho muri byose mu bikomere ukatwomora mugahinda ukabana natwe mu byiza ukishimana natwe niyo mpamvu nsengeye abantu bose badukurikiye n'abazadukurikira kugira ngo uwiteke imana ikiganiro tugiye kugirana hano ntabe ari icyo kwishyira hejuru cyangwa kurata ibitari byiza kuko nta cyiza kirimo ahubwo kibe icyo kubaka urubyiruko gukomeza abubatse bigakunda kandi kibe icyo kwihanganisha n'abagerageje kubaka ntibikunde uwiteke dufashe muri byose kandi dukomeze kuturagira dusabiye iki kinyamakuru umugisha dusabiye n'abagikurikira bose umugisha dusenze twizeye christian esheshe amenyo ikaze namwe rero mwese aho muherere muzu uburyo ki usabira umugisha abari mu rushako usabira umugisha abo byanze abo byahiriye abo byahiriye nabo nyine bakomeze bahirwe kandi bikomeze ku mwana kubera ko ubuzima tubamo iyo buragije imana bigenda neza kandi n'iyo bidakunze si uko imana iba yanze abantu bitakunze ntabwo ari uko iba yabanze ntacyo nshinze imana ngewe ushaka ko rumaze kunanira narivumbere ku mana ariko sinarika gusenga ahubwo ndayitunganya nk'uko iyo buyageze mu bigeragezo akayitunganya nyemera none dukubite tubangura twigire umunyurwa mu byacu yego wavuze yuko ucyiri mu divorose yego ariko ucyambaye n'impeta kubera ko iyo metako ucyiyambaye kandi warabuze divorose buriya rero ku muntu washatse umugabo akagira urugo akagira umuryango impeta buriya kuyikuramo ntabwo ari byiza kubera ko ngewe iwe iyawe yayikuyemo cyangwa na cyo ayawe umugabo yayikuyemo aranayisigira reka twinjire mu muburu reka twinjire mu muburu ngeko tuze guheraho iyi nkurumamu yawe y'urushako noneho nkurumamu yanjye nkiriya mugabo wanjye icyizere nkamugiriye icyizere cy'uko nsabye ngo tubane nkabona ko nkunze n'ubwo muri icyo gihe umugabo wanjye yansabaga ko tubana ntabwo nari mfite mu mutima wanjye gahunda yo kuba nashaka umugabo nubwo nari nkuzi we yari asanzwa nzi yari asanzwa nzi kuko yakoreraga ahantu nyura buri gihe ngiye ku kazi noneho aramenya ngewe ariko sinabyitaho kuko ahantu nyura buri munsi abantu bakoreraho cyangwa bahatuye bashobora bashobora kuko we bahora bakubona wowe ukahanyura wigire muri gahunda zawe bo bashobora kukubona abantu baba bicaye ku muhanda iyo bakubonye na kenshi bakuvugaho noneho byongeyeho umugabo wanjye yakoraga muri saro ni saro unanyuragaho kenshi ariko ngo arankunda uko mpanyura nyine bakamvuga kuko ni uko ubu nicaye ariko s'indi bunahaguruke afite ukuntu meze bituma abagabo kenshi bakunda ndabizi iyo unyuze ku bagabo bakunda kundeba mboke ni imiterere ni nubwo buryo yaje kubwiramo nyine nyine nahanyura bakavuga uriya mukobwa ateye neza uriya mukobwa gutyo nyine ubwo uwo muhungu rero avamo arankunda amaze kunkunda ariko agerageje kunereta yumva sinereteka nigukore ifitemo ibikode bya kirokore ntabwo ari ibikode bya kirokore ntabwo nshaka kuvuga ubuhamya bwinshi cyane icyo ngiye kuvugira ubuhamya ni ukugira ngo bugire abantu bukomeza kandi n'abantu bamenye ko hari kuba afite igikomere akaba yatekereza ati ni cyangwa yanahura n'umuntu muri ubwo buryo umuntu uguproposa gutyo kamere mbi akaba yahubuka akaba wenda yaragiye guhubuka ngo akore ikintu runaka ariko kubera ko yumvise ubu buhamya yumvise iki kiganiro ni inkuru ifite ibimenyetso ntabwo ari ugutwika nk'uko abantu bavuga ngo bajya kuri kamera bagatwika ntabwo ari inkuru yo gutwika kuko niba ari n'ibizwi bizwi bamwe bazabita muri komere ubwo arantereta yasabye nimero na nimero yanjye ya telefone yagiraga nayambwe ati mpabushake ko ngo ushaka ati ndashaka gusuhuza ubwo ni muri icyo gihe nyine yashakaga ku ntereta ni mu myaka yashize nyine hanyuma ndahagarara ndamusuhuza arangije ati rero umaze igihe nk'ubona unyura hano ati nkumva niba wifuza kuba nagira nimero yawe ati none nagira ngo ni nimero yawe ndababwira ko ntapfa gutanga nimero yanjye nimero yanjye urayishakira iki aravuga ati rega buriya unyura hano kenshi kandi uri n'umukobwa rero buriya nanjye ndi umusore kuba wampa nimero ntabwo twabura icyo tuganira ndamubwira ko mbona ukora muri saro kandi nkaba najya nkoresha imisatsi kuva kera nigererana atirere kandi ntabwo njyana muri saro ntaheruka kuyijyana muri salo icyo gihe nabaye umugeni nashakanye n'uwo musore aha nuko yambwiye impamvu numva ni nabyo ndamuhanimira ariko mubwira ko ibyo kunereta bitarimo aravuga ati ntacyo nakubera inshuti bisanzwe nuko mpfa koko nibyo hanyuma rero umusore byaciyemo iminsi aramamagara kuko njye ntayinari nafashe urumva ntabwo narifite ntabwo ntabwo sihutira kuguhamagara ntabwo yihutiye kumamagara kuko nari nabanje kumuhamiriza ko ntanabikunda namubwiye ko ndi umukristo ikindi yatangiriye avuga cyo kuba yanireta namubwiye ko njyewe bidakunda yambaje ati ese kuki bidakunda ufite fiyanse nambwe ni fiyanse fiyanse wanjye ni yesu Nkunze gusenga kuruta uko nagira fiyanse atese ntuzashaka ntizashake ariko numva atari nonaha nonaha ikiri muri jyewe si ugushaka yewe umusore arabyumva ntabwo byatumye yihutira kumpamagara hanyuma rero ni ukuvuga ngo haciye n'iminsi telefone iramamagara nari ndi kukaza aho nakoreraga ubwo ndahita mwitabye numva nijwi ry’umusore noneho nari ijwi rye ntabwo nari kumenya ngo niwumpamagaye ndamubaza ni muri bande aravuga ati ni runaka ubwo nyine si ngiye kuvuga izina ry'umugabo waryo wari umugabo wanjye abara nyibwe amazina ati ni wa musore wa undi wahaye nimero umunyuraho akenshi iyo uvuye iyo ugiye ku kazi unavuye hehe nk'amakuru ati ni meza ati nusa umeze neza turaganira nawe ati meze neza ati rero umuganga ukumva ndavangurika ngo usuhuze ndavugane urakoze ntuko ndangije rero ubwo ndavugana indi mukazi arakuba ngo biratuza birekera uwo munsi nijoro arongera aramamagara ariko arabanza kunyandikira mesaje arambwira ati se muracyari maso ko nshaka kubavugisha ntuko iyi ni uko ndangije mesaje uko ndayibona nari imaze kurya ngiye gusenga ngo njye ahantu no koga ubwo ndangije ndabwira ngo ndacyara imaso ntitwavugane akanya gatoya aravuga ati rero buriya nubwo wambwiye ngo sinza gutereti atari ko rwose ndumva nshaka kugutereta wamba bariye nka gutereta kuko uko nguko ukunda yego n'umutima mwiza n'ijwi ryiza aravuga ati “Mabuja wakabyara we wamba bariye nka gutereta ko na ukuze ko na bonyine uri umukobwa mukuru kandi nanjye nkaba ndi umusore ukuze ko ntazaguma ndi ingaragu kandi nawe kompamya kutazaguma uko uko wambabariye basi nka gutereta hanyuma nka gutereta mu buryo bwiza noneho kuko ngewe icyatumaga nkumira abantu banereta ni uko kigali nari nyimazeme igihe nari nyimazeme igihe abantu uko batereta nari nz'ukuntu umuntu ewe yaje ukwe kwihariye noneho nari naririnze rero nk'umuntu wari uri gusenga ndi kurinda ubuhamya bwanjye. ntabwo nabyinjiyemo ariko hari icyiciro nari mvuyemo nagiye ku kumana nanjye nshaka kurinda icyo cyiciro cyanjye cyo mu gusenga nshaka ukirinda neza niyo mpamvu iyo umusore yagerageza akumvugisha nahita agamubwira ibyo guteta akabishyira ku ruhande cyane ko uyu musore yaraje hari undi maze guhakanira rwose w'umukira unafatika yazanaga n'ibifatika n'abaturage bakabibona ubu ngubu ntabwo ari umukire ariko aza gutsindira umutima uwo musore wari uje ako kanya ntabwo yari yari afite ibifatika kurusha uwo nari namaze kwanga noneho ngombwa we rero ari ngombwa gutinya inyuma yahuye mbibona ari kumvira ni nko kuvuga ngo vuba vuba ntigendeye kuko numvaga ntacyo naramurebaga ngo ntacyo mbona ari kuvugiraho nkabona mu bantu nakunda rwose nabona agatari nkabona n'iyo naba ngiye gushaka nkumva nkumva rwose imana bayo yari wizanye navuga ati mbabare ube wigijeyo cyatumye mwemera si muza mpuzagukundara ikintu cyatumye mwemera nari ndi mu gusenga ndi mu masengesho umuntu w'imana aramanurira araza ntanamuzi arambwira ati haguruka imana igiye kukuvugaho kano kanya imana irambwe ngo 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 aravuga ati uyu mukobwa mureba uko mumubona muzamura icyubero cy'imana kuko imana iramushingiye imana imuhaye ayo mugabo mu rusengero bati gacigacibakoma amashyi abantu turi gusengana ubuhanuzi bwiza nta muntu butaryohera ariko yewe Ntabwo nishimaga ntabwo nigeze mpanurirwa ko ngiye kurongorwa ntago nabyishimiraga niki cyatuma kutabyishimira se kubera njyewe mfite ubuhamya bwinshi nari mfite abana ndera icyo gihe kandi bafite ibintu bakeneye ni abana ndera n'abanjye ariko ntabyaye nuko baraguhanurira ati ugiye gukora ubukwe kandi bw’igitangaza yego bwaje kuba ubukwe bwarabaye buraba nyine nta birenze rimwe birenze kabiri hanyuma biza kurangira koko uwo muhungu ahatirije yerekana urukundo kuko hari ikintu abantu bajyaga bavuga ngo ngo amuru ngo abantu barwara amuru ni indege uyu mugabo twabanye tukanatandukana yanwariye amuru agwa muri koma muhakaniye ko tutazabana ndavugishe ukuri niho namenye ya mwuru uko zibaho yewe undi naravugaga ngo abantu bagira mwuru babahaze ariko yarwaye mu mwuru arwara indege neza neza kumwe n'umugabo yaje kundeba ubwo byarariyeme umugabo wanjye mu ndangamuntu yari afite imyaka mike ariko mu kukubwira muri icyo gihe mu ndangamuntu yari afite imyaka mike ariko mu kukubwira we imyaka yari afite yari hafi muri mirongo ine iyo ni bowingi yarwaye ntabwo ari kajugujugu noneho ubwo kwemera rero nemeye uwo munsi yarwaye iyo ngamuru kuko yaje kunsaba igisubizo bwa nyuma ansanga mu rugo yari yarahamenye ahomba muri iyo minsi twamaze tuganira kuri telefone hari igihe ntamerekezaga noneho ngo avoka akaza amerekeza mpaka kugera imbere yahomba nkuko ubwo igihe rero korona yari yikubisemo n'ejo bundi ntago ari kera korona yari yikubisemo korona ya kovide ya mbere noneho yikubitamo tumaze no kumenyana bisa nk'aho tumenyanya ariko ntarengwa ntemerera akantereta noneho nibwo yitwaje korona aravuga ati reba bafunze amaresitora ntago nteka ntago nteka none se nzicwa n'inzara kuri uri umukozi w'imana basi ntago nta kuntu wajya umpa ku byo kurya ko resitora zifunze kuko nsanga ibyo ambwiye ni byo aravuga ati ntugire ikibazo atubugiye gutekereza ku by'imirire n'amafaranga ati rwose nzajya ku bijyanye ni ukumfasha kubiteka ko nta mbabura ngira ntatekaga naryaga mu maresitora ku kazi none ntitukire kujya ku kazi sinzi na resitora zifunguye aho nazikura rero rwose nka si sita nk'umuntu ngerageza gukunda ukanga basi nk'umukristo bikore nk'umukristo ujye unngaburira njye nzajya basi uzajya umbwira uti buri iki hanyuma ati singombwa ko uzajya unabiyembwira nkabona yakanze akanyenyeri nkagera mbona nawe nashyize amafaranga kuri telefone atinda naraje ahagaze nk'ariya kuko nari namubwiye ko ntakunda abagabo cyangwa abasore bansura nkabona ahagaze nk'ariya arampamagaye nkagenda nkabona amereje mvirope irimo ibintu ibintu byiza byo guteka yahashye akabimperereza akikomereza ngo nanjye ngahita amenya ko mpamvu abimaye ni ukugira ngo neke aze gutya noneho ngo ateka ngagira gute ngashyira mu dusuperi nkashyira mu gakapu nkagenda nkamuhamagara. sinarinze ahantu ataha narinarinze kumusura nkamuhamagara agafata agakapu akagenda iwe ubwo akazamamagara ati ufate ibisoro gutya ubwo no muri iyo minsi hari aho byamuhaye vantaje naramubwiye ko ndwaye hari ati ndamukuvuga ati ''naramutse n'ameze neza arangije'' aza kundeba biba ngombwa ko aza mu nzu mu rugo cyane ko yambwiraga ko hari n'ibindi bintu none ashaka ko tuganira arambwira ati ngize amahirwe yo kwinjira iwawe none tukaganira dutuje ubundi narakugerageje ngo tujyane dusohokane ahantu dusangire uranga none rero ngende ashaka ko tuganira ukambwira umugore ati mbabare uve mu bintu by'imikino jya nshake umugore kandi ndabona n'undi mugore ngomba gushaka ari wowe ntabwo umugabo ndabubwira naraguhamirije ntinaraguhamirire si uko ntazashaka ariko si sinona nshaka gushaka umugabo mfite gahunda zanjye nk'irimo umugabo aravuga ati zawadi ndagukunda ntago wabyumva keretse imana usenga isatuye umutima wanjye Ikasatura nuwa ikakwereka uwangi uko imeze nange wenda ikangirika kuko ibyo mbwira ko bitakurimo neza arangije aravuga ati rwose njyewe umusini utanyemera ko tubana mbanza ndibunapfe ati kuko nduma ashaka igisubizo cy'uko tugomba kubana ndabubwira ibyo ngibyo byibagirwe nta gisubizo cy'uko tugomba kubana ndibuguhi nako nakwemerewe kukubera inshuti isanzwe ubuzima bwo kurya ndikubugufashe umuhungu ati si ngendanye amara utamaye igisubizo kandi cy'uko tugomba kubana ndangije ati mbabarira ahubwo ugende utaneza n'uburakari mbabarira ugende icyakuzanye twarukunde bukomeze ko nakubwiye ko nameze neza twanaganiriye igisubizo nakubwiye oya ntabwo mfite gahunda yo gushaka umugahungu yarandebye gutya arandeba gutya nk'uko uri ku arandeba anuruka hasi arandeba aravuga ngo niko mbwiye ngo wari wumva umuntu wiyahuye ndavuga uretse no kumwumva nanjye nigeze kubigerageza bigerageza kuba na mbumva nange kwiyahura ntigeze kubigerageza butari rimwe bitewe n'impamvu akubwiye atubwo rero nimba warigeze ku uzi uko umutima wawe icyo gihe wari umeze niku wange umeze ngiye kwiyahura kubera ko wanze ko kutubana ndamuganireka imikino umuhungu ako kanya nimuganireka imikino nahise amera nk'umuntu urwaye igicuri kandi yarisiriye gutya ese amere nk'umuntu urwaye igicuri yari ari yicaye ku gatabureti akubise irido gutya yikubita ku buriri arahwereye arahwereye pe umutima nawe umva kuvuga ngo pi pipi niyo ngo miriki ugukubitwa umutima we nk'aho mvu uvuga pipipi utera nkumva nkumva n'umutima we umutima urangiye kandi nkabona arahwereye gutya amaso ari kurere imburasi ibyunzwe ibyuya gutya bimupfuka ukumukamo nta ntabibonaga iyi umutima urangiye none ndavuga amana yo mu ishusho byose ndasenga mfata biriya nubu biriya ngiyo ndayifite ntamukirisito ugenda adafite intwaro bibiriya ni intwaro nuko ndafata biriya nimurambikaho ndasenga mfata amazi mfite n'impano buriya mfite impano yo gusengera amazi umuntu uyanyweye iyo imana itegetse hari igihe kwisohoka uzi ibyememyezo kuko kandi uzicyo byari kimutoye hasi kuko nabonaga ameze nk'umuntu uri gupfa ufashwe n'ibidaniro uri kumfana noneho nanjye mu mbaraga zanjye z'imyizere yanjye zo gusenga nagiye kumuramiza ibyo umutima wanjye uri kumbwira nta amazi kuko nabona nkajya nyagira gutya ngo nyamuhe anywe ariko gufatanura ntibikunde ni umusore ngewe nta mbaraga nyinshi mfite noneho nyamunyanyagiza nizereramuku yamunyanyagizeho nyamunyanyagizeho nyamunyanyagizeho ariko arakomeza arahwera arahwera akajya agira gutya akavuga ati igisubizo ni uko ugomba kumbera umugore akajya ati turi kumvuga ati igisubizo akagira ati rege ndabukunda igisubizo ni uko ugomba kumbera umugore noneho ariko agahwera nkabona biriseriye umutima urambye noneho nitanekereza ko hari ukuntu umuntu ashobora gupfa ari ibikino umuntu iyo abigize ibikinoyari ko gupfana ndabona ndavuga ndavuga niko turi muri kovide n'abantu b'itangazamakuru baba biburiye inkuru none uyu muhungu yapfira mu nzu iwanjye ko ni nta n’abari bahari bari bari kwa mama nuko ndavuga nk'iyapfira mu nzu iwanjye ko ubuhamya bwanjye bwa gikirisito bwaba bwangiritse babyirwaye umuti nta wakwemera ko yari yaje kundeba bisanzwe bavuga bati iyo wibana bahita bavuga ngo indaya bavuga ati indaya yasambanye n'umugabo none yapfiriye munsi we yapfiriye iwe hari kuvugwa byinshi bitandukanye uwa bigeje n'utegisibe ngewe nahise nsohoka kuko nubona agakuzanzama ukabyanza kandi biba bivuga ngaruka ariko umuhagaze hejuru iiheee noneho nasunitse irido kuko ryari irido rinini rihura n'ikibambasi ndarisunika ngo akayaga kamujyeho n'urugi ndarangaza ndagenda ese wamuherezaga amazi ukoresheje umunwa ku munwa hoya agacupa eeee amazi n'ayasengeri ari mu gacupa nyanza n'umuntu uba nibyo byiza ni izina rya yuzu ni umukirisitu nubundi we kandi numva nzahora ndiwe hanyuma nagize gutya mpamagara umudamu duturanye mbese twajyaga dufatanya gusenga nuwo mudamu ujya gutabaza irindagenda ndamubwira ntabwo twari duhuje idini ariko twari duhuje kwizera gusenga ntagenda mubwira ibimbayeho nambwira inda umuntu umusize mu nzu umusize ariko urebeye kandi igisubizo nicyo ahoraga avuga buri gihe iyi iravuga ntimba muzi n'intemera arabamuzima kandi numvaga ntari bwemere numvaga agiye nta gahunda yo gushaka umugabo mfite kuko rwose hari umugabo mukira uvuye mu uvuye mu bitekerezo byanjye nawe yarapfukamye rwose yajyaga njyana akangiza we no ku kazi mu modoka ariko ntiretanababwira ko ari imana yamwoheje ngo udushakane ariko mukurikiranye w'imana ihita imunyereka vuba mubona ihita imunyereka vuba mbona ibimenyetso by'uko atari umugabo uzanywe n'imana cyane ko nta naganda yo gushakana ari mfite mpita mwirukana cyane mvira mu buzima ubwo nuri uwo mudamu yaraje ndamubwira ibimbayeho ndabwate mwine ufashe gusenga umfashe no kuba turi mu rugo kuba ndijyane n'umuntu uhari mubwira ibyambaye mubwira sitori yose mubwira uko bimeze araza tujya mu nzu turasenga duhamagare imana turaririmba tubyina umubyiho w'abagore ubwo mbese aramfasha turasenga duhamagare ijuru nkunga arazamu aramwegura aramubwira ati eguka humura zawadi yemeye humura yemeye namuganirije eguka ibintu byose uzi mwaganiriye yemeye namuganirije wowe guka unywa amazi hanyuma tuganire areguka ati atiyemeye areguka anywa amazi ubwo mu mudamu aratuganiriza uwo mudamu niwe wari uhagarariye abatetsi mu bukwe bwange ni uko ubwo arangije kutuganiriza uwo musore aramubwira impamvu yari ahwereye ati ntari no gupfa buriya ntabwo arangije arambwira uwo mudamu ati ''seza waba'' ubundi koko ntuzashaka nzashaka ariko numva atari noneho none se nimba umuntu ahwereye akwereka ko gukunda atugira ngo muri iki gihugu turimo muri iyi si uru rukundo rwo guhera hari ahantu rugipfa kuba koko ati ''zabaga'' harubwo ari ubwa mbere umbwiye ko imana iguhanuriye umugabo ni si ubwa mbere none se urashaka uhuhe mugabo mbwira umugabo ushaka ndavugana njyewe sinone ahantu nshaka umugabo ati rero shaka umugabo yego ati dore nta mukuru wawe dore si undi mukuru wawe pe ariko nk'umuntu tujya dufatanya gusenga nk'umuntu ndutangeye afite urugo shakana n'uyu mugabo ako kanya n'umugabo ahari hari uwo muhungu atishakanwe ati umuntu apfuye urumva amaraso atakujyaho urumva amaraso ye atakujyaho umuntu uhereye kubw'urukundo ariko bene data badukurikiye nshuti z'umusaraba ku banyarwanda banyarwandakazi dukizwe tugire n'ubwenge kandi umwuka uduhanuriye tuwugenzuze undi mwuka yego twari gushuka no kurangazwa kuko abantu bafite bafite tekinike zo kugera ku cyo bashaka mu buryo butandukanye yari tekinike reka twikomereze twumve ngo niba ari tekinike cyangwa atari ni ukuboko guhita buvuga ngo ba mwana y'umwishora mwana yesuwe ntagambaniwe n'urukundo rata bidusetse reka dukomeze none se ndabeshya sinashyingiwe se sinasabwe se byose arabikora ntiyamhinduriye sideni ngaho murabanya umurwa yarahindutse ku buryo bushoboka kuko ako kanya uwo mudamu yavuye ameze nk'ubuto nkubaye umujyanama wacu kwanza yabaye umujyanama wacu ni umuranga yahise angira inama aranganiriza anyereka ibyiza byo kuba mfite umugabo nkajya mbereka impamvu ntibazunge nkavuga ati mfite abana mfite abana kandi sincara ko abana bangi bazabangamirwa nuko nashatse aba bana mbafite mbakunda abana bakeneye urukundo rwanjye kandi ndi umukene ndakene none nashaka n'umugabo nkinjira mu buzima bubi ubungubu mbasha guhiga abana banjye mama mama ni umukene ni umuntu uciriritseho mu cyaro aba afite ibyo akeneye bimwoherereza nashaka umugabo nkabyicuza atishaka umugabo twese tugenda tuvuga gutyo aturabyicuza ariko ugashika mu rugo rugakomera ntumva nibyo mugabo ati nzajya ngufasha abana nanjye ndabakunda se ndanga abana noneho abana umugore ufite umutima nk'ubu ufite abana babiri buri umwe waramutoye uko nundi ukwe wagiye urere ari uduhinja atunga urumva n'akwanga ntabababurageza gute n'ukuntu umugabo koko ndavuga ntiwabona ndi kwibuze urukundo ndavuga ntiwabona ndi kwibuza umugisha n'uko muri iyo minsi hari ubukwe bwa murumuna wanjye mbujyamo haza umuhanuzi ahita avuga ati mpani bukore ubukwe kandi muri uyu mwaka kw'igitangaza uyu ni uwa kabiri ndavuga nari niko kwabona ubukwe bugiye kuba noneho wa muhungu nawe uko iminsi igenda ishira arahinduka yambaraga poketi azivaho yasokoza ku bwanwa buvaha kuko nagiye mubwira ibyo anakunda ntamubwire umugabo nashaka ko ari umugabo wakwambara neza akagaragara ko ariwo munzu y'imana kandi agakunda gusenga arahinduka ko ukabuwe mu nzu y'imana ntagera kujya agendana bibiriye rwose akajya anamamagara ati se nta masengesho mufite akajya aho ubwanyutse ati se sheri ni karame nta masengesho mufite byahise bigira kuri iyo ariyo ni amasengesho arahari turi buriya ari mu masengesho ati yewe ati ndakoreshe ko nshuro nawe ntarenze tugane gusenga tukajya gusenga ubu ngubu ubu ngubu ubu buryo buryo atigeza njyana mu busambanyo icyambereye amahano akaba amahano y'indengakamere ni uko umugabo ibyo byose byabaye ubukwe bukaba tugasezerano mu murenge hanyuma amabukwe adatabukwe baramukaze ibanjye iwabo tukahajya bose bakaza mu bukwe mwabanye muto ubundi imibare iriya nye umugabo wanjye nshuti bavandimwe mu dukurikiye ibijya gushya birashyuha twabanye neza tukajya tujya gusenga amasengesho yo kurara tukajyayo naba mfite amasengesho we atameze neza akamurushya nkajyayo n'aragandutse mu buryo numva agashaka kubaka nubwo nashatse ntabishakaga ako kanya ariko nabonye mbyinjiyemo ndabikunda mbikora neza ndaganduka n'umugabo tubana neza mu gahe gato twamaranye hanyuma umugabo rwose amasengesho tukiyiriza ibyumba tukararamo imisozi tukayitererana tugasenga mubanye neza nawe bamwitaga pasiteri umugabo wankeye rwose ari naho twajyaga agahanura yewe we kandi bigasohora kerafite amavuta diye abantu bose bumvishe inkuru zanjye n'umugabo bazi imisenganire yanjye n'umugabo bakubiswe bameye nk’abakubiswe nka bakubiswe n'inkuba umuntu aje guhinduka ati nigutu umuntu aje kuba yaguhinduka nk'ukoko umuntu wahuye akagumurambararo kubera urukundo akajya aririmbura ati suzayego yisibitse abantu babitse amabanga abantu babitse ibintu mu mitima abantu abadafite ibikomere bafite ubugome bibitsiye mu mitima umunsi wa mbere murabana iyo umuntu ni gute yaje kuguhinduka wayibonye ryari wabyakiriye utumiza amabwiriza nge mbese njyewe mubwanwa twashingiwe bibiri na makumyabiri na rimwe ni ukuvuga ngo ejo bundi bibiri na makumyabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na gatatu biri na makumyabiri na gatatu yego bibiri na makumyabiri na gatatu mu mezi ya mbere nibwo umugabo wanjye namenye ko afite undi mugore byari biturutse ku ki hari hashize igihe kingana kingarangutse mubanye hari hashize urumva imyaka ibiri yari ishize dusubize muri iyo shusho umunsi bikubaho wari uhugiye mu biki wari uri mu biki ujye kumenya imuru byaturutse ku ki urumva ngewe umugabo nagiye ku kazi nk'uko bisanzwe umugabo umusiga mu rugo nawe aza kujya ku kazi hanyuma hari wacize igihe kingana gute mubana imyaka ibiri mubanye neza bibiri na makumyabiri nanjye sombera kwiyereka urukundo rugishyushye kabisa ruvuze ubuhuha imitoma ibiki byose ngo ndavuga kugaragara ya materanire umwe yakorana n'amasengesha umwiriza mukazamuka zakanyarira imyaka ibiri irahirika yose twazamuka agabanguka ngo utabara ndahabona mu kigali niho hantu nk'iyo umuntu agiye ndike arabaguka nyine agatabarwa nyine gusengera ku musozi sinahamya ko ari uko umuntu aba agiye kugira ngo ahite atabarwa ahubwo tuba turi kwigana yesu tugera ikirenge muke kubera ko isi mwahise muri baguka ngo utabare ririya zina na riri hasanze ntabwo ariryo warihise ntabwo namenya amateka yabyo ntabwo namenya amateka ariya zina ariko icyo ahantu abantu bakunda kujya ari benshi kandi bajyanywe n'icyiza cyo gushaka imana n'ubwo imana iba muri twebwe tuba tugiye kuyishaka ariko tuba twanajyanye nayo ariko nyine mu nyito biba bivuga ngo ni ugushaka imana ariko tuba ibe bya muri ba mukagutabare yego uwo munsi noneho mwarimu mumaranye imyaka ibiri mubanye neza eee neza shira ishusho nyine nta rugo rutagira utuntu tw'utubazo ariko utubazo tudakomeye turi tumwe dusanzwe ni kwa kundi wenda kuba yarasanganya abana ni kwa kundi umwana yambwiraga tonto byagenze gutya tonto yambuje gucana na televiziyo mamba ntabwo tonto hagati ya nta bindi byadanje nta birenze nta birenze niba bya bindi wenda ati uryamye nabi oya kuryama nabi ntabwo byigeze bibaho ubuye ni urugero habwo ni bya bindi ngo watinze umuntu akarakana shiri kuki watinze mu masengesho shiri kuki watinze ku kazi gutyo nyine ni ibyo biriyawe nta bindi nta bindi cyangwa se tugifite umukozi nimba ari iyakabuye ku cyo atari we atetse nka ku cyo atari wowe eyoyi ipasi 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 yo mugabanya yari azi gutera ipasi ahubwo nanjye akanterera reka iyi ni uku imyaka ibiri irihiritse ukora tukiri kwibaza Ni iki cyatumye ahinduka yahindutse ate wari uri mu biki ntabwo navuga ko muganga yahindutse ku bw’imibanire itari myiza yanjye nawe ahubwo yahindutse kuko nari imenye ko afite umugore navuye ku kazi umugabo ntiyataha ndamutegeza nk'uko bisanzwe kuko nzi ko muganga atajyaga arenza saa yine saa tatu atarataha noneho mbona saa tanu zirageze saa sita zirageze umugabo rero biba ngombwa ko numva ntakomeza kwicara amutegereje ndakinga njya kuryama ndavuga naza ari bw'ikingurire ko yagendanaga imfunguzo ubwo abana ndabaryamisha natwe nanjye njya kuryama wateguye ameza ameza arateguye ibiryo birateguye ku meza ubwo buracya ariko ngashiguka mu gicuku nkareba kuri telefone nkabona ntiyamahamagaye nanjye nahamagara nimero ngo mbaniracamo nimero y'iyo wumvaga itariho ntabwo yari iriho kandi ubusanzwe se yarenzaga amasaha runaka ntabwo ajyaga arenza saa yine saa tatu atarataha cyangwa akakubwira kubera ko yakoraga muri salo iyo baga bafite nk'abakiriya benshi yaramamagaraga akambwira nkabimenya ko ari butinde ni ukuvuga ngo rero icyo gihe ntiyampamagaye na telefone nticemo ariko kubera ko umugabo wagenze ko twari tubanye neza dukundana

yagiye nko gusengera ahantu bimutunguye muri za bagukangutabara karaye uya wenda no mu cyumba runaka abantu dukunda gusenga hari ukuntu umuntu aguhamagara akubwira ati ko ngiye gusengera aha n'aha twajyana ugahita ujyayo wenda utanabiteganyije kandi kuko akundaga gusenga twese twari gusenga nk'uko ubwo ndahangije ndabatuma umugange ni nk'umuntu wamuraritse ahantu gusenga ajyayo bagira ibihe byiza ararara n'uko umuntu arazindutseho mu gitondo mbwira abana ni ngiye ku kazi mbwira mu mukuru mu bana afite harimo umukuru ndababwira ni ngiye ku kazi ko abana bangi bamwitaga tonto agatontondavuga ati ngiye ku kazi tonto naza simumuhe kuri biriya biryo byarari mu bisorori ahubwo kuko icyo gihe twari twarariye umuceri n'amafiriti ibintu nk'ibyo ndavuga ati mushyushye isosi n'ibishyimbo hanyuma mutegura ubugari nisozi njyewe ngiye ku kazi muramenye ntajye ku kazi umugabo wange atariye yego tonte atariye nuko ubwo njya ku kazi ntigera ku kazi na saa kumi n'ebyiri n'igice telefone ihitamo amagara ndayitaba mbona nimero ntafite muri telefone irambwira ati niza wade ndavuga ni yego ati nagira ngo umenyeshe ko umugabo wafunzwe ari muri sitasiyo ya polisi ribu kimisagara ni kwa cenarayisa nisa umugabo wanjye afungiye icyatsi nibyo simbizi yewe icyo bansabye ni uku kumenyesha hanyuma ibindi urabimenya uhageze yego nk'uko umutima urangira imipita imibana ijana naho inagezewe ukazi ikigo nakoreragamo. umuntu yabaga afite imirimo apanzwe gukora mbona ntara imbivuze kwakaruhushya bitoroshye kwakuruhushya muri ako kanya bitoroshye kandi buri muntu nawe afite imirimo agomba gukora mu gitondo yiwe ashinzwe ndangije ariko umutima urangira umutima umbyimbamo mbura amahoro nkajya nibaza icyo umuganga yafungiwe nkajya ngikura ngo ndi kugishyikira nuko ntangira kuba tubona nk'umuntu wibye amubikira muri salo mbese ibintu nkibyo ntangira gutekereza ibintu bitandukanye urangije ntitabahamagare umuntu dusengana ndavuga simenye igihe bari bumwere urushya ako kazi kandi nanone ntago aya masaha yakomeza yicuma ntagize umuntu mbimenyesheje reka mpamagare umuntu mfata nka mama dusengana no mu bantu bashingiye arimo babaye mu bukwe bwanjye cyane ndamubwiye ndamuhamagara ndabubwiye ati aha ahita abona nimero yanjye avuga ati mubwobwanjye bite ku mpamagare mu gitondo ati nta mahoro ndavugane ntabwo ari amahoro cyane ati ni ibiki ati ku ndavuga ati nanjye niyikanze nkimara kubyumva atimbwira ndamubwira nti ubu tuvugane umugabo wanjye menye ko afunzwe nta ntanubwo yarayatashye kandi mbimenye nageze ku kazi kandi akazi kange nahura akazi akazi k'ukwezi mu kigo runaka bisaba kwitwararika yee atingereraho ibyo kureba ndamubwira ati nyaruka undi yebera aha n'aha niko bambwiye nanjye ubwo ninza gucikura imirimo ndasaba uruhushya nyaruke yego “Reka nze mbwire muzehe ubwo nawe mpamagaye mukecuru atereka mbwire muzehe najya ku kazi ahanyure amurebe ntibyo ubwo ntibyatinze bajya kumundebera baranamubaha ariko abahesha icyo afungiwe muzehe ambwira ko bamumuhaye ambwira ibyo amutumye ndibumushyire nijya kumureba nuko ndabigura ndabitwara ibintu umuntu ufunzwe akenera nyine kandi utinya no kujyana n'ibishaje nk'akamaro utinya kujyana izishaje geramo zirimo ijoro ijoro yarayemo ngo njyane ibyo kwifubika ibintu byose bikenewe akabido kamufasha ibase cyangwa indobo ibintu nyine ndabitwara ndagiye mbyitwaje ni uko na wa mudamu wamfashije kugira ngo mukunde niba wumvashije kugira ngo ave muri koma twari tugiturane narashyingiwe sinagiye kure yaho nabaga. twashatse inzu hafi aho n'ubundi nawe murajyayo ntuko nshyashya mpageze umugabo wanjye ninjira mu kazu aho umuntu abariza muri ribu kubabwira ikinzanye ndavuga ati njye kure umuntu wanjye ufunzwe baramumbaza ndetse niki cyane ni umugabo wanjye ti yafunzwe iryo ari nti ko yafunzwe ejo nimugoroba mu gicamunsi ati ese afungiwe ikintu ntabwo mbizi nimwe imwe mu bizwi nuko atireka nkurebere ko afunzwe ntibabimbwiye ko ahari ati nyine nange reka mbere mbere niko urebere nicyo yabafungiwe arandabira muri mashini aravuga ati nibyo ndabona afunzwe ati ese uzi icyo afungiwe eho ya ati ntabwo ko ufite mukeba mu izina rya yesu ati ntago ko umugabo wa afite undi mugore ntereka umugore wanjye ni n'ingewe nta wundi mugore umugabo wanjye afite ati umugabo imaranyu igike tumaranye imyaka ibiri nuko ati umugabo rero mwasezeranye afite n'undi mugore mu cyaro basezeranye nkaho ati uwo mugore yaje kumufungisha ati dukubise muri mashini amazina y'umugore ati we yaje afite n'impapuro n'amapoto ariko nawe basezeranye nuko ati se nawe urazifite ndazifite ntagitifu wasezeranyije na pasiteri ni mbese twaranashyingiwe ntibisitizo mu gusaba no gukwa imikenyero yarambawe impano ndazitanga mpabukwe bari baribahari baramukazi bagiye ntibwo uteze umugabo agiye abe afite undi mugore mbese nijoro bibaye nk'ibingwiriye umutima uri cyane mwumva ariko sindi kubyemera yewe numvaga ntari kubyemera numvaga ari nka firime bari kubyemera kuko mwabukwe nabonaga ari umuntu ukuze noneho bakunda no gusenga hari abantu nabo bakunda gusenga we na nyakubahwa mwabukwe na dada ni abantu bakunda gusenga cyane ni nacyo bangundiye bakunze ko nanjye nkunda gusenga cyane ko mu gihe ni mu gihe namaranye n'umuhungu wabo tutarashakana bahise babona impinduka zibaye kuri we kandi ziturutse kuri yewe yego ubwo ubwo rero mwabukwa arishimira aravuga ati umwana wawe nawe yarahindutse ukuntu none ubwo umugaruye mu murongo ni we mukazaga wacu n'uwacu ubwo ubakoze ibyo polisi ikubwiye rero njyewe mutima wahisunge aravuga ati ngira umuribu ndavuga ati reka reko urikumbe ishyura imuranganiriza ntabwo ari cyo umuganga afungiwe haravuga ati cyore ati na muke bawe mukanya araba aje kuko twamuhaye gahunda yo kuba munsi ari bugaruke kuko ejo mashini yari yaramufungishije we yamufungisha avuga ko umugabo we yataye urugo yamutanye urugo n'umwana afite undi mugore atacyoherereza inshingano z'urugo yari yaramenye amakuru y'uko yari yarakurongoye yego amahirwe rero muto mu cyaro mu ntara yego nuko ubwo tukinabivuga ako kanya mu kireba ngo baho umuribaravuga ati dore dore mu kireba wawe nakubwiraga dore ngo uriya mugore uriya aturiwe uri gutera intambwe azanuriya niba mu kireba wawe nkumva agisina ari impuzu ariko yaranze mu mafoto yu mu mafoto y'ubukwe ngo barangu yaranayabonaga yanyuze mu mafamiye y'umugabo yari abizi ko umugabo yanashingiwe kandi batarigeze bahanagatanye ariko bari bari ngo kuyisaba ni byo umugabo yapfukamaga mbwiransabimbabazi ariko koko nanjye nange ndanabibona nuko ariko numvaga ntabyitayeho numvaga ikiniga cy'uko atabimbwiye kandi ndi umukristo noneho nkibaza ko abashyingiwe ari babiri batandukanywa n'urupfu ngewe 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 nashakanye umwana kucyumishe ibi bintu nuko ubwo umugabo babara na mumpaye kuri rib babaragiye baramuzanye aranshuje turicaranye nk'uko umuribu rero twari tunaziranye gutya bisanzwe nk'uko nawe twaba tuziranye nta bintu byinshi tuziranye cyane ariko tuziranye nk'uko umuribu ati rero ati mugabo ati zohadi rero umugabo wawe nakubwiriza ukuri ati nakubwirira ukuntu nyine ari we mugore we wenyine atakiyo yatubwije ukuri yatubwiye ko rwose yabiguhisha abwira n'umuryango ko adashaka ko hari umuntu ukumenyesha ko afite umugore ubu nyubako bukwe naso bukwe nabo barabiguhisha barabimisha byaranambabaje cyane nahise mpamagara mabukwe ndamubwira nti ntago mbyumva ntago bibaho ntago numva ukuntu waba warakiriye impano ubizi neza kuri gushyingira ku kinyuma ngira adahita bukwe ntabwo nzi ukuntu baremere nka kwambika ingofero nka girinkoni nk'abahiba amabasha ubizi neza ko uri gushyingira ku kinyoma ntimwe mwabonaga agiye nshaka kuruhu no mu ruhu wo gushaka umugabo ufite undi mugore nuko barakomakoma barapfukama bambwira ibyambaye nanjyehe ibintu byinshi barakomakoma ndavuga ni njye mwako mwagira mwarambeshye navuga ko mwananyi sikurutse kwanza nuko ubwo umugabo arapfukama aho ngaho muri ribu arapfukama aravuga ati mugore wanjye mbabarira rwose ibi bintu nari nzi ko nzabikubwira nabonye divoruse n’uriya mugore none ubimenye nta divoruse ndabona ntagatanye turabona aha umugore n'ubundi ntagukunze yari ananiye turi gutandukana ariko ndamubwira wari kubimbwira nuko ikintu umugabo yari yarambwiye nuko yari yambwiye ko hari umukobwa babyaranye icyo gusa n'umwana akajya amunyereka muri telefone nkajya mubwira ati umwana n'ubundi dore dufite abana ntintaguma kugutesha umutwe mbwira ko uwo mukobwa ngo amuteshe umutwe mubwira ati nimba yemera kuguha umwana n'ubundi urabona sinnda umugore ufite umutima mubi nimba unsanganya abana ndera ntabyaye urumva uwo aje mu bandi we yarirwa nabi none uwo wari uri na papa we ntago maguma akutesha umutwe uzamuzanira arerana we n'abandi nk'icyo naramubwiye ubwo rero ha itazamitse cy'uko afite umugore ubwo mukeba ngira ngo wenda anamufungishije kubwo kugira ngo babane ngira ngo bamufungishe kubw'urukundo kubw'uko yamutaye mukeba nkamuhamagara nk'ugira ngo mwegere tuvugane iby'umugabo wacu nanamusabe imbabazi mu bwene rwose umugabo wawe nguriya nta ruhari nabigizemo ntabwo nigeze mbatandukanya nguriya ngiye rwose wumva utuje nta niba umushaka rwose ngewe zawadi umukristo kandi nzaburandi we umugabo nguriya ubwo nashyingiriwe ku kinyoma ariko ntabwo ngamije kugutwara umugabo wawe ntabwo umugore agahita amwuka ibitutsi bya bindi nk'iby'abantu nyine b'abapagani igihe navuga agahita amwuka ibitutsi akabitondekanya akabitondekanya umutima ukandida ati sincaka no kuvugana nawe none umenya ko hari n'amafaranga yasabaga umugabo none natangiye kugira umugabo impuwe kuko nabonye n'uwumufungishije atazamusura kandi nanjye yarambabaje namaze kubabara numvaga nanjye namaze kubabara none nkabona n'umufungishije nkabona nazamwitaho none ubu biragenda biracanga bincangira mu mutwe nibaza icyo gukora nkabona mabukwe na databukwe ni abantu bibera iyo nabo batanabyitayeho cyane nabo bakiriye umuhungu wabo mbona ni njye i kigali wo kumukurikirana ni ntafungiwe nicara amajoro igihe umugabo yangeye amazi afunzwe nahamya ko nasinziragamo gake njye nararaga nsenga mukanyeraho nkabyuka nkareka abana ibyo bari burye nkajya ku kazi narabaye izizengi yaje kumuvama amate uburoko ntaje kukuzura naramukurikiranye naranyine nagezeho mfata icyemezo ndavuga n'ubwo afunzwe yari umuganga twarasezeranye yari umuganga twagiranye ibihe byiza reka nanjye nteko kumufatanya nibihe nanjye Yesu yambabariye byinshi reka mubabarire mbasa imwereke urukundo bwa nyuma umugabo rero mpita nikuramo imijinya n'imishiha ndamukure mfata icyemezo cyo kumukurikirana ubwo nshaka n'abanyamategeko barangangiriza bambwira uburyo namukurikirana ariko amafaranga bansabaga kugira ngo mbafashe kumubona nkumva ni menshi mbafasenya afite noneho ariko banganiriza bangira inama y'uburyo ki ugomba iyo ugiye kubaza ikintu uburyo ubaza n'uburyo ki ukurikirana umuntu uvuga ubwo ukamenya uko mbyitwaramo umugabo ndamukurikirana bamaze kumukurikirana umugabo rero arafungurwa mwagiye kubana aba mugabo nge yafunguwe narafashe icyemezo cy'uko tutagomba kubana ariko noneho biranshanga nabwo yafunzwe aturutse mu rugo iwe yari yagiye agiye ku kazi n'ubundi imyenda ku maporoto kire hamanitse imyenda ye hamanitse mu gikopa ibintu byose inkweto ziri mu nzu isume yakarabiragamo iri aho ndayireba njya kumusura nayo namuguriye n'indi mu rugo ntayo iharekeye nuko ibintu byose nkabireba nkabona mfite umugabo mu nzu nkajya nguba mbona mfite umugabo noneho umugabo rero nkafata icyemezo cy'uko tutazasubirana kuko afite undi mugore hanyuma umugabo yafunguwe kuko yafunguwe barampamagaye hari ibyo nagombaga gutanga nuko ndagenda umugabo baramumpa yaranarembye ndaza ndamurwaza ndamurwaza ariko mushira mu yindi nzu yo hirya kuko numvaga narwarira mu nzu ndimo tuzegerana mushyira mu nzu abana bararagamo iyo hirya ariko nkamwitaho kurya nkagenda tugasangira ngo atavuga ko namunenye namutaye nkamwereka ko ikiri kubitera ibyo ari uko ntange nababaye kandi nashaka kuba agatanya hagati ntashaka kuba urupfu hagati ye n'umugore we babiriya itubwira ko abashakanya ari babiri batandukanye n'urupfu numva rero ko bashakanye bwa mbere muri batatahubwo numva ko kuba bashakaye bwa mbere agihari ngembe igumyemo ariryo waba ubaye urupfu hagati muri bo hanyuma ngira gute nguma mwitaho ariko sinamuta kumuta kuriya mwitaho ariko tutakiryamana ntakemera ko tujya mu buriri bumwe mwitiraho mu nzu abana babagamo ntuko nkasiganye nkinze n'icyumba cyanjye nkamubaza ibyo aribwambaro uwo munsi kuko inzu y'abana na sekiriti ihagije yari irimo ngo ndashyireho imyenda yose nkamubaza nkabwira ati uribwambare icyo iyo munsi nkayo nkabisiga nkajya ku kazi nkahaha yumva yamaze igihe atanakora ubwo rero fayinari aho azamukiye arongera araza tukaya nubwo yari ari mu yindi nzu akaza tukajya tujya gusenga akambaza ati nta amasengesho mufite tukajyayo aratura mu cyumba asaba imbabazi yatura cya cy'uko yamishe ko afite umugore ariko kandi ntabwo abantu bazi ko tutabana mu buriri bazi ko mu bantu ni muri salo yari azaga agacana televiziyo ariko icyumba cy'uburiri bwange nawe gifunze igihe ubwo rero hashize igihe mabukwe databukwe baraza baranganiriza n'iwacu babavugisha kuri telefone barakomakoma baravuga ati umugabo nubwo yabiguhishe twese turi mu ikosa twarabiguhishe ariko umugabo aragukunda natwe turagukunda turusheho kwirega rero mubabare turibe ko yakubaka wenda ubwo uriya bitakunze wenda wowe bizakunda kandi icyo kintu ukikuremo cy'uko waba utandukanyije abantu bamaze kwitandukanya kera umutima urwaniramo ndavuga ati ndi kubisengera igihe kimwe na twasetse n'umugabo urumva yaje no gusubira mu kazi twasetse ariko tutarasubirana mu buriri twasetse sinamenye ukuntu twasubiranye twasetse njye nagiye mu cyumba umwana usiga abana bareba televiziyo njya mu cyumba ndaryama noneho sinamenye uko nasinziriye sinamenye n'ukuntu nakangutse mbona umugabo aryamye iruhande kandi twe tumaze igihe tutararana ababa mu yindi nzu hirya ni uko umutima urarya ndamubaza nisheri hari ikintu wakoze urumva nabaga mfite n'umunaniro n'ubumutwe harimo byinshi nisheri ntari ikintu wakoze umutima uri umugore wangize nta gikoze turavugishe ukuri ntagikoze da nubwo kwangoresheje icyaha ati ntacyahanagukoresheje gura mugore wanjye aterega byumve neza niwe mugore wanjye uriya turi gutandukana ati kandi nubwo ariwe basanze muri mashini bakagukuramo bakamusubizamo kugira ngo ikirego cye kigire imbaraga kuko ariwe asezeranye imbere ati humura gatanye nibamara kuyima uzasubira muri mashini niwe mugore wanjye ati tuzabikurikirana mu nkiko urukiko rugusubiza muri mashini numva nibyo kuko ndemera n'umuryango urabinyemeza ndemera urabinyemezandemera n'abaciye mu bantu bakuru dusengana barabinyemeza ndemera baravuga ati si we mugabo waba ushyize abagore babiri tinone ubyongeyeho baranatandukanye noneho hari n'ababa bafite bana bose ni uko wikaraka na toto ntabwo ubwo ntangakunanirana umugabo tuba tugumanyi turasubiranye hanyuma rero rwose urukundo rurakomeza noneho akagege no muri birego bye n'uwo mugore mbizi iyi mbizi hari n'igenamuherekezaga ntayigenamuherekezaga rwose mukeba kubera ko we ntago ntago ariryo azanye ijambo upagani nabivuga ni umupagani akandeba gutya kantu urukase akandi wagurye ntaherekeje umugabo nyine ufite ishyamba nuko ubwo ntayinari rero umugabo ibyo biraba twanatandukanye gatanya y’umugore yarabonetse yaba arayibahaye rwose ahubwo hari hashigaje gutanga amafaranga urukiko rwamuciye agomba guha umugore wogu siniki cyatumye mutandukana ku ikintu cyari kiremereye ngewe umugabo wanjye yarambabaje urumva nari rimaze kumubabarira ikintu gikomeye cy'uko yamisheka afite urugo ni ikintu gikomeye byari byagwe no kucyakira na rimaze kukimubabarira nk'i rwanda na pasiteri yarababaye umushungu pasiteri wanjye yarababaye akimenya icyo kintu cy'uko yashingiye umugabo ufite undi mugore twebwe ntabwo idini yacu nabyemera nuko ni uko idini ko nge ndi umukristo bari bazi ubuhamya bwanjye ko ntari umukobwa uri bujye gusenyera undi mugore naho ubundi baba baranshiye ariko nta muntu wampagaritse pe bakurikiranye ikirego cyanjye basanga basanga ndera muri icyo kirego ubwo barangije ubwo umugabo rero ikidutandukanyije ntayikomeje kakazi ka mbere kaje no guhagarara noneho njya mu bijyanye n'ubucuruzi kuko igihe akazi gahagaze ntabwo nicara mfite abana ndashakisha agapfundikanya hasi hejuru kaje guhagarara njya mu bucuruzi bikansaba ko njya kurangura nsindutse mu mwundamahoro rero igihe kimwe nagiye kurangura ngarutse mu rugo hakeye nagiye nka saa kumi n'iminota mirongo itatu ngaruka mu rugo saa moya nje guhindura imyenda kugira ngo ameze njye gucuruza kuko nari nagiye nifubitse cyane kuko hari muga hari hataracya neza nari nagiye nifubitse cyane ubwo ngaruka mu rugo gukuramo ibyenda byo by'imbeho kugira nambare utwenda tujyanye no gucuruza two mu kazi ariko umugabo ntabwo yaramenyereye ko ngaruka mu rugo uwo munsi rwose ni nk'imana ngo inyereke ikintu ku kumugaragara nibwo nagiye mpita mbona ko wanjye atari ukwizerwa nasanze aryamanya n'umugore w'umukecuru wo mu cyaha hafi twebwe urumva duteye kimisagara uwo mukecuru yari uwo mu cyaha hafi nari muzi isura ariko sinari muzi neza bigiye kure sinari nzi ngo yitwa nde ariko namukubise amaso mbona iyo sura ndayizi ntaryamye n'umugabo wawe narayaje nageze murugo nkasamuye narihutaga kuko abakarani bari banwaje ibintu nari mbasize ku muhanda mu rugo nihuta ngira ngo urimo ibintu byimbeho niyo mba yamusize mu rugo iyo mugabo nayo yamusize mu rugo abana bari baryamye mu yindi nzu ndi kukubwira mufite inzu nini muraramo abana bakarara hirya ni uko ubwo hanyuma rero umwana umwe ni nawe wari uhari icyo gihe umugabo umufata nshya inyuma hari umukuru muto mutoya agiye gusura kwa mama ubwo ndangije umukuru nawe yari yagiye yari nagiye ku ishuri ni ahagarutse saa moya yagiye ku ishuri nkuko ubwo hanyuma ndangije ndakomanga ndakomanga kuko numvaga ko samuoye umugabo nge yari kuba yanagiye no ku kazi kuko iyo yabaga akererewe isamuoye yabaga ari kuva mu rugo yagiye usanga utihuti ndangije ndakomanga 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 ndongera ndakomanga ndakomanga umugabo yangagurikiwe kandi umugabo nge siyi muzi y'ibyo bitotse noneho kandi nashyiramo urufunguzo ngo mfungure seliri gafunguke ariko nkumva imbere Ka k'akantu gakondo kajyamo ingufuri mwumva harimo ingufuri bigahita bimbwira ku mugabo wanjye arimo imbere nkamukomanga nakingure nkamuhamagare kuri telefone nice ibintu biragenda biranyubira. nakomanze kuva saa moya saa mbiri ziragera nikoza hirya kuri butike numva ndushye gukomanga nijoro nabyutse numva ndushye gukomanga nikoza kuri butike nigurira akaji nicara imbere y'umuryango ndi kukanywa mbwira abamuhamagara abakarani bambwira ati mabuje ko watinze ndabwira ati ni muzamuke rugu aho nkorera mu bihashyire njyewe ndabanza mu bihashyire ndabishyura kuri telefone ubwo nk'icyanga murasanga mukecuru abishyure hari umukecuru twakoranaga ndangije ndakomanga saa mbiri ziragera saa tatu ziragera kandi mwumva umutima wo kuhava nabwo byanze nkumva kugenda nabonye ninjiye mu nzu nkumva byananiye nkuko kumbi ni imana yagira ngo igire gute inyereke ibyo umugabo wanjye arimo ariko hagati Mu gihe nasubiranaga n'umugabo wanjye nyuma yuko amenye ko afite umugore hari haciyemo igihe nanone imana ivuze ko urugo rwacu nitutaba amaso rugiye gusenyuka ngewe nkaba amaso nibwo buryo napfundikanya ngo tutagira ibyo tubura mu rugo gutyo gutyo nyine ngo mfatikanye n'umugabo tutagira ibintu tubura wenda ngo mvuge ngo umugore yabaye umunebwe kandi afite abana agomba kwitaho ibintu byose ngo mbase nabihyirikira ku mugabo ntabwo ubwo ndangije nkaba basitandi baye nkababaze umugabo neseshe n'imbyuke nkaganduka ngo gusenyuka kuri ubwo bitanduruka n'ubwo nazindukaga sinabyukaga namubajije mubajije niyo nimba ndi bugende saa kumi sakenda saa moinu nawe ntibwagati shebi mu mwanya ndi bugende ntabwo uri bunyenere ati akankenera cyangwa akambwiranye gutyo nkategura ameza nkakoreshwa nshobora kuburyo nta kintu umugabo yemerewe agomba kubura mu rugo ngo kitazaba intandaro y'ukuri urwo rwange rwasenyuke uku kubita amasaha atatu wicaye umutima rero ugira icyo urambye none ariko ikizaba ku muntu muri ako kanya mwaba uko baramamagaye nta gahunda ntanamuhamagaye aba ari we umamagara abarampamaga barambwira ati mwana wa bitewe ni byiza ati muri aho ntituri aho ati none telefoni avuga izina ry'umuhungu we ati ko idacamo ko namushakaga nti yewe mwa ntiri gucamo ntirigucamo ni nyuma y'urugi mpamaze amasaha abiri agera kuri atatu atura inyuma y'urugi ntinyirayo navuye nza mu rugo guhindura imyenda n'uwo mugabo wanjye nimba ari amahoro niyanze gukingura ati ati ubwo yabahuye n'ikibazo ati su urabyizeye ko ari mu ntaremo kuko imbere harimo ingufuri ati rero ntabwo ibyo ari byo guceceka hamagara ubuyobozi hataba hari umuntu wamwishe bose bagahwaniramo mu nzu atiyobe ko karitsiye utuyemo inyuramo abantu benshi muri za marato muri mazi kimisagara ndangije kuko mpamagara ubuyobozi mpamagara mudugudu na mudugudu arambwira ati simpari ati kandi niyo naba mpari ati hamagara umutekano barasa mpuha umutekano ndamuhamagara umutekano avuga ati nagiye mu mujyi ndamanukaho iminota mirongo itatu nimanuka icyo kibazo cy'igihari ndabanza uri iwawe turebe uko bimeze ahacemo kuko nk'indi minota mirongo itatu mbibona amasaha amaze kuba hafi ane imaze kuba saa yine mudugudu umutekano mutekano aba aramamagaye aravuga ati se ntabwo baragufungurira ndabona ntabwo umugabo aramfungurira se ntari no kuvuga ni na telefone ye ntirigucamo ati wite indaje ati ndumva atari ibintu byoroshye nkuko nibwo yaje amaze kuza nawe arakomanga mukaba ntiyakingura ati ma nimero y'umugabo wa dayihatsu haramagara ntiyacamo aravuga ati se ariko mo hagati aho abantu duturanye hari urugo bakoraga agacapati bazindutse nabo cyane mu rukerera umwe mu bahungu bazisukuma wari wazindutse ngo yari yabonye umugabo wanjye akingura abona hinjira umugore noneho babona sigewe noneho niba ari umuhungu kuko umuganga bamwitaga pasiteri muri karitsiye umuhungu abwira mugenzi we aravuga ngo ngo pasiteri se ngo pasiteri se ngo kirira igikecuru ngo agiye kugisengera nko cyangwa ngo agiye kucyifuka noneho ngo undi ngo aramubwira turekareka tubuze koko pasiteri urabona yasiga uriya mugore we w'amabuno uriya mugore we muto kuriya akifuka kiriya gikecuru atiburiya bagiye gusenga urumva ati atiburiya bagiye nko gusenga ati se bagasenga muri urukererera ati ko umugore wa pasiteri uko umuganga yamwitaga pasiteri ko zawadi yagiye yagiye ku kazi ati ntawamenya babivuga ngo gutyo baranaceceka baza kubabwira none ariko babona igihe na here nkomanga bo bafite ayo makuru ariko kuko batuziho ubukilisito bari kwirinda kuba ibyasazi nta ntu muri karitsiye ngenda imenyera ibyange baravuga ati bari babuze aho bahera babimbwira nuko ariko babyongorera umugore duturanye barabibwira sawade igihe ahera komanga pasiteri yinjije igikecuru mu rukerera tugira imbabaka iri kumwe ariko ntikigeze gisohoka tuba rero pasiteri yatinye gukingura ati yatinye gukingura umugore w'icyo gikecuru kirimo ngo babibwire uwo mugore noneho ariko nange umutima ukaba wandiye nkurikije muri iyo minsi mike hari ukuntu umugabo wanjye nawe agahita ameze neza yitaba telefoni gutyo yirakaza ngo ngira gute umuyobozi arakomanga nawe baba abimubwiye none hatari ibyo umubwiye baramubwira ati reka mwifunika umugabo yagize isoni ari kumwe n'undi mugore none ubyongeyeho ngo ni n'umukecuru umutekano wambwira ateseze abana nta muntu waba aguha amakuru ko mu nzu yawe hari undi muntu uri kumwe ndavuga ati ntawe kandi koko ntayo bari bampaye ntayo pe njyewe ntayo bari bampaye ntayo ubwo nibwo umutekano yarazengurutse ajya inyuma ku idirishya rindi riri inyuma twamukingurire igikari ajya inyuma ku rindi idirishya riri inyuma ririba icyuma ararihondagura ararihondagura aravuga tumva pasite fungura kuko turabizi neza ko urimo kandi uri muzima fungura umugore wawe ajye mu nzu ye kandi n'udafungura turica runo rugi turakoresha imbaraga zacu nk'abayobozi kandi ibyo bintu byose biba byangirike niwe uri bubyishyure umugabo yanga gufungura ubwo umuyobozi w'umutekano w’umudugudu abahamagaye wo ku murenge aravuga ati rero njye nawe afite uburenganzira bwo kukwinjiza mu nzu nkoresheje imbaraga zo kw'icuruzi ati kamamagare umuyobozi mukuru wo ku murenge abahamagaye ku rwego rundi rwo hejuru umuyobozi araza amaze kuza ubwo akihagera umugabo yahise afungura umuyobozi yasanze neza umugabo amaze kudufungurira noneho umutekano arambwira ati nkaho ujya mu nzu icyo washakaga se si ukujya mu nzu jya mu nzu ibindi barabibi harariho ntabwo amaze kujya mu nzu aravuga atari ko umugabo nubwo ufunguriye umugore hari andi makuru twakiriye y'ibintu ushobora kuba wakoze utemerewe nk'umugabo ufite umugore mu bana w'isezerano hanyuma ayo makuru n'umugore yinjiye mu nzu yahawe nk'uko bayambwiye abaturanyi yamubwiye nasanga ariyo ntabwo birangirira aho turinjira mu kibazo cy'ayo makuru ariko ntabwo turabimenya ko ari byo ntitijya mu nzu urebe ko iwawe ari amahoro njya mu nzu umugabo ntiyijijishaho bambaye n'ubusa ubusa umva ubusa umugabo yarakennye isume umugore akenyeye igitenge cyangwa mu mabere bambaye ninjiye mu nzu nkuko umugabo amera nk'inkoko inyagiwe bamaze amasaha ane mukibakomangira bari muri iyo gihugu ntabwo twamenya sinamenya nimba bari bakibirimo nimba umutima wari wabahagararanye nimba sinamenye impamvu nasanze bacyambaye ubusa age kuko njye nasanze bambaye ubusa umukecuru akenyeye igitenge cyanjye cyindigwa mu mabere umugabo wanjye akenyeye isima umugabo yicaye muri salo ya mu umugabo niwe waje gukingura umugabo yari akinguye ahita yicara muri salo noneho umukecuru ninjiye mu cyumba ninjiye mu cyumba umugabo yamushyize munsi y'igitanda yamucengejemo igitanda cyacu cyari hasi cyane ariko numbaze satane afite n'imbaraga n'amayeri menshi numbaze ukuntu yinjiye nimba yazamuye igitanda akamutsindagiramo njyewe nk'umuntu winjiye mfite amakuru ko mu nzu hari umugore narinjiye byarinda byuko ukora niruka njya ku kazi mbishyira hasi narinjiye mbwira umugabo wanjye nti ntarahiga mu nzu ngo nutwenda ntiherere hejuru iyi nzu irimo umugore cyangwa ni umuzima ubabonye barakubishyira umugabo wanjye ati shira uko ubizi ntabwo uci n'urukundo ngo ukunda nabashe ntabwo wancinyemo ati se hari ureba ntawe ndeba ariko ngiye kumushaka nimba ari n'umuzimu winjiye hano akaba yabonwe n'abantu ntindamusengere yongera agaruke nanjye mubone uwo muzima uko abantu babonye umuntu winjira niba ari umuzimu winjiye akiyereka abantu kandi akaba atasohotse ngo bamubone nanjye ndamusengera mu izina rya yesu Nanjye agaruke mubone uwo muzimu ntamusaka rero wanjye abonye ntangiye kuzamura ishuka ko yari yayimanuye ahisha aka kanya kagaragara k'igitanda aravuga ati sheri mvanga ubwire hano koko hano koko mvanga ubwire harimo umugore ariko nta kintu twakoze nimba ntacyo mwakoze kutamfunguriye kare ati sheri nyine urumva nagize isoni ndavuga nshaka kumubona atinyine nta yaje ariko aragenda kuri kumbwira indimi ebyiri ze ati nyine tujye kwicara muri salo mubwire wowe ubwire abariya bayobozi bagende nta bayobozi rero wanze wanze gukingura hakiri umuyobozi umwe none ubu umuyobozi wo mu murenge ntabwo agenda atwaye raporo y'icyamuzanye wowe bavuze ikingure twicare muri salo batuganirize hanyuma twari raporo y'ikibazo bajemo ko baba basize bavuze ikibazo bagiyemo bagomba kujyana na raporo y'ikibazo bagiyemo uko kigenze. ntuko umugabo rero ubwo abayobozi bambaza koko ko mbonye umugore mu nzu yanjye ntindamubonye uko nagize gucya umuntu munsi y'igitanda ndangije umugore afite n'ubwoba akenyeye igitenge mu mabere ndamubwira ntisohokamo ntuko aravuga arasohoka mbona akinyeye igitenge cyangwa ndarira numva nsazi mu mutwe numva ndacanganye icy’ukuntu baraza baramubwira ati barambwira ati bwira umugore asohoka aze hano muri saro ntabwo ndabona ese ndabona umuntu aze muri salo yambaye ubusa kuri iyi gitenge cyane aricyo yambaye amabere nimba yayobeye imyenda yazanye aho yahitaye ndabizi ntabwo aya ushake imyenda yawe rwose ntacyo ubaye utari umukecuru ukubyaye ufite abakwe n'abakazana uzanashyingiza muri ayo mezi kuko igihe bari bafunzwe umukecuru afunzwe n'umugabo wanjye abana be bamwirukangagaho kuri rib bavuga ko harimo umukobwa nundi azashingiza bavuga bati tubabarire tubabarire mudusabirimbaho ziriya mugore mama afungurwe ati umukwe we nabimenya uri hanze ati mbese ati mukuru wacu nabimenya n'ibiki n'ibiki ibintu byinshi yari afite abakwe n'abakazana ari no gushyingiza n'abandi ntoko si umugabo wawe abashyitsi umukecuru ni satani satani wawe uramuzi buriya none se bwarubwambere wari basanzwe bahura uko nabibonye ntabwo bwari ubwa mbere kandi aho n'ubundi birashoboka kuko urumva nti wa muntu ukunda wakundaga kuba ndi mu masengesho ariko umugabo yamuhaye uruhushya kandi nkaba nari ufite umugabo icyizere urumva rero ni wa muntu wari warabaye kwisanzura mu rugo ikindi ntago abana n'iyo babaga bahari kereka gatoya kubera ko agatoya ntago nayo kuko araza hirya n'umukuru agakobwa gatoya ko twarararanaga mwigeze mubyara na se umugabo wanjye ntabwo twabyara ariko niyo ntandaro yo gutandukana nawe aho ya ntago ariyo ntandaro kuko imana yavuga ko tujye no kubyara imana yavuga ngo ntanayishime ko itigeze yemera muri ko nanabyarana nawe umwana naramushakaga Ni iki cyatumye rero umutatse umugabo wanjye naramubabariye ariko abwira n'aba abayobozi icyo gihe mufata ari gusambana ariko nshya inyuma ni uwo mukecuru abayobozi ngewe bambaje icyifuzo cyanjye ngewe mbababarira turi muri salo ndavuga ati uyu mukecuru icyo mwisabira ntago ngewe ndi iri buterekemo imbaraga muri bo ngo bareke gusambana kuko sinzi igihe bamaze basambana sinzi ibyabo gusa imanira banyeretse rero ngicyo mbisabira wa mukecuru we ni uko utaziyangira kwemera umugabo wanjye uko muza gusambanira hano mu rugo nawe mugabo wanjye nakubabariye icyo nkwisabira nimba nkunda nk'uko ubibwira nk'uko washatse ubimbwira nuko wabibwira icyo nkwisabira si imana ngo ngo uteremo umutima wo kudasambana nimba warakijijwe ubivanga ubeshya kijijwe udakijijwe wihisha gutyo ukabikora rero ndagusabye nk'umugabo wanjye nyubaha aba bantu musambana mujye mushaka kandi mujya gusambanira hanyuma ngenda kubabariye umuyobozi aravuga ati umuyobozi aravuga ati we ufite umugore mwiza uca bugufi ni gake ni gake umugore yafata umugore mu nzu ye bakaba bicaye batuje gutya atubabe yadusanyije ari undi mugore aba yadusanjije ati rero twebwe mu gihe tujyiye kuzana urupapuro mwandike ko tubunze hanyuma uyu mugore nawe dusinyire ko tutazongera kumubona ahangaha mugabo nawe usinyire ko utazongera kuzana ubusambanyi ngo bukorere mu rugo mu buriri bwawe n'umugore wawe urupapuro bararwandika noneho igihe cyo kuvuga amazina umugabo avuga izina ry'umugore avuga amazina ye noneho bageze ku mugore umugore avuga amazina naho umugabo ahita amubwira ati ahita amubwira ati se sheri ntabwo wambwiye ko witwa gutya abwira wa mukecuru nuko umugabo nawe avuga amazina uwo mugore yamubwiye adahuye nayo umugore yari yarahavuze umutekano wo ku murenge aravuga ati namwe ubwanye mufite amanyanga bari barabeshyanyije amazu n'ubwo nubwo umugore wawe abababariye namwe ubwanyu umufite amanyanga atubwi cyo wenda ushaka no kugitekereza nk'umugabo ufite ubwenge nuko baravuga ati twikomereze nkaho nimusinye muruzane umugore uvuga nimero y'irangamuntu yawe uvuge na nimero ya telefone yawe byose birajya kuri urupapuro urupapuro turarufotoza oroginali tuyuha uyu mugore tujyane fotokopi uyu mugore niyongera kubona n'umugabo we azaza kukuregaza nyir'uru rupapuro wa muganga nawe niba wongera gucinya umugore mu nzu azaza kuregaza nyir'urupapuro ko uzaba arabisinnye kutazongera kumuca inyuma mu nzu mubanamo kurusinya rero nibwo umuyobozi yamuhereje ngo sinyamu gate ku ikuma ngo siny ibiki tiwongusinyira tibyose n'ibiki mwanditse ntihasambanye se ngendan nasambanye n'umugore wawe ubundi urambaze iki abwira n’abo abayobozi umuyobozi waturutse mu murenge ahita avuga turazi n'ikindi madamu ubwo aba ari umugabo wawe ntago mubabariye aransuzuguye cyane genda mu kazi aransuzuguye cyane dufite n'umugabo ufite ubwenge buke cyane ni umugore umwe ku ijana wakwemerera kuba umugabo w'ikibazo nk'iki kikarangirira mu nzu none ireba ukuntu amworoze mu mutwe ati munyure aha tugende nawe wa mukecuru we nyuraha utiyubaha tunyura abantu bari bahuruye dufite n'isoni zo gusohoka hari n'abashaka guhamagara itangazamakuru nka komakoma avuga ati ntimuhamagara sida ivugisha ntabwo turagenda nyine barafungwa nanjye nicaye nibaza ukuntu yese uyambabariye umugabo twageze muri ribu yari yambaye impeta nk'iyi twese twambikanye dusezerana tugeze muri ribu ayikuramo arayimpa bamubwira ko ikimufunze noneho baranaba urumva asubiye kuri ya ribu yafungiweho ko afite umugore anayisubiyeho ko afungiwe ko yaciye inyuma n'umugore muto we yavugaga ko akunda kuri ribu nyine urumva babifataga nk'ibitwenge bamubonaga nk'umusazi ubwo umugabo wanjye rero biza kurangira mubabariye nandika impapuro arafungurwa n'uwo mukecuru aje nabwo ndamubabarira turabana iryo joro yafunguye mo yaraje ngira ngo ngira ngo yisubiyeho nkuko namubabariye mwakira nk'umugabo mu rugo hanyuma ndazinduka mudategura nkuko bisanzwe n'iryo joro yafunguye mo yari amhindukije umunsi ya ntayemo yari yari amhindukije neneye mvuga ngo ndebe ko nakubaka ntamucyuriye ko namufashe numva ntazanamucyurira numvaga numvaga namubabare n'umutima ninyuma numvaga ari satanu uri kumukoresha numvaga ahubwo icyo ngiye gukora ari ugukaza ingamba mu gusenga kuko kuganduka ko nabonaga nganduka ubwo rero naragiye ku kazi nsigane guhe ameza tunasangiye icyayi urumva nk'umuntu wari warafunguye byinshi twari twakavuze icyo numvaga numvaga hari nk'igihe kizagera kansaba nk'imbabazi nuko ngewe nagiye ku kazi ngo ngarutse umwana wanjye yavuye ku ishuri sinzi nawe ikintu bari bamwirukaniye biba ngombwa ko umwana agaruka ku ishuri mu masaha yine z'amanywa nuko aje ntiyabanza kuza kubimbwira ku kazi aravuga ati reka mbanze mu rugo ubwo ageze mu rugo kuko yarabizi ko tonto yari ayafunguwe yarabizi ko amusanga nk'uko ageze mu rugo asanga umugabo wanjye ari gukoreza ibikapu binini abakarani nk'uko ariko umwana kubera ko urumva umwana wanjye noneho ni umwe mu ni wa wundi muhungu mukuru aba mu yindi nzu noneho afite n'ukuntu mvugisha ukuri umwana wanjye wemariye gushakana n'umugabo afite ukuntu amaraso yatigeze ahura n'ayo umugabo wanjye uwo mukuru bafite ukuntu batahuje ntabwo bisanzuranagaho cyane noneho umwana abona ko umugabo ari gupakiza ibikapu ngo arangije amuhereza n'imfunguzo yego amuha imfunguzo noneho umwana eeeh ikintu cyari kimugaruye yari avuye gusaba urushya ku ishuri kugira ngo ajye gushyingura undi mwana wari wapfuye ndabyibutsa wapfushije hari umwana wo mu kigero cye wari wapfuye noneho rero ashaka kujya kumushyingura abanza kujya gusaba uruhushya ku ishuri ubwo rero umwana yaje mu mutwe harimo kujya gushyingura uwo mwana noneho ariko amaze kugera yibuka ko inkuru yuko abonye tonto apakiza ibikapu noneho arangije nsanga ariko yanyandikiye mesaje mesaje yari yanditse nko mu masaha y'ine nyibona mu masasita saa saba ndayisoma mbona umwana wemwe ngo usema ngo ko tonto nagize rugo ngo nkabona ari gupakira ibikapu abikorera abakarani ngo najya nzu amuhaye urufunguzo ngo ngasanga nta mwenda we n'umwe urimo n'inkweto ngo hari n'ibindi bintu yatwaye ubwo ntashatse kuvuga ntabonetse bivu umugabo wanjye nubwo yaba yabitwaye nyine wumva atwara itwara abanye nkuko ati urabizi mwarabimuvuganye ko ntagomba kugena ko ninjoro wamwakiriye na mugitondo mbona mbona wishimye iby'uko yagira ufati nzi muti murandye ngo nahise nkoresha uko nshoboye kugira umukecuru ni umukecuru nisigara aho ucuruza ngeye ngeye mu rugo nge kure uko bimeze mbanda bimubwiye mwiritse mesaje ati nyarukurebe mpageze mbona koko umugabo yagiye rongera numva ni nk'inkota ba nibaza impamvu nagiye mubabarira akaba biciye amazi ndangije nk'umukristo narasenze ndarira ndihanagura nicara muri saro mfata telefone ndamuhamagara yanga kumfata mwita mwandikira mesaje kuko telefone ya cagamo ndamwandikiye singe kugusaba kugaruka kuko ndabibona ko wagiye ariko nk'umugore wabwiye ko ukunda ukamusaba ko mubana mbona ubikwiye ku mutima uzi ibintu byose tuciyemo nkubabarira nkubabarira kandi bimwemeretsa none ni iki ufashe icyemezo cyo kunsiga rero shiri singa usabye kugaruka ariko nutekereza ukamenya ko wahubutse ndakwinginze uzagaruke ndakwinginze dore ni saa saba nibwo ngeze mu rugo kuko nkabibona ko wagiye umwana yabimbwira ngo ni iby'abana none dore ni saa saba ariko nubitekerezeho ndabizi uri muri kigali ntibuke utaragarukanya bo ntisimbye uko utaragaruka ni kuko ntibirenga ayo masaha umutima wongera uba waje ndahita mfata icyemezo cyaje kurangira bitekereze umugabo imisarire yarayisomye aranansubiza arambwira ngo ndabitekerezaho ngo ndumva ndi mukaruhuko ngo nagiye kuruhuka mbese wagiye kuruhuka iki ntihorabyaye mbese uri umugeni uri mu kwezi ati we menya ko ndagukunda ariko ndi mukaruhuko ndabitekerezaho kubitekerezaho ibyo wambwiye ko ko mbikora nk'umuntu wari wafunganwe n'umukecuru kandi bagafungurwa na ntago namenya ibyo baganiriye cyane ko dosiye yabo ndabiziye iki kiganiro kigera ku bantu batandukanye ntabwo nabeshyira rib dosiye yabo yari iy'umuntu umwe umugabo wanjye afunganwe n'umukecuru bazira ubusambanyi guca inyuma uwo bashakanye nibo byemewe n'amategeko ubwo kuko byarabaye birebire n'umugabo yaje kunyuramo yihakana ko tutashakanye ndenganurwa ni uko inkiko zemezwa ni uko mfite atestation de mariage yo mu murenge n'iyo mu itorero n'amafoto ndayajyana ku nkiko bemera nk'uko n'aho bemera ko kuko ndi umugore we umugabo baravuga ati nk'umukobwa rwose tureba n'ubwo ukuze ubu wabura undi mugabo warekanye n'uriya mugabo w'umunyamanyanga angana kuriya nanjye rero nakurikije ibyo byose yagiye amisha ndeba n'ukuntu bimufasha asambana ndeba n'ukuntu na mubabare ibintu byose n'ibindi bintu ntavuze biba byaragiye binyuramo bikakubabaza ariko ukiyangana kuko ushaka kubaka urugo ndangije umugabo nabonye wa munsi ukeye ataraza mfata icyemezo cy'uko ntigewe ntazasubirana nawe ntaho ngaho mwari ukekana yagiwe yagerageje guhamagara ku bantu bo mu itorero ku bayobozi ba korali yanjye ngo baduhuse ariko narangiza nkababwira ingero nkababwira ko njya ndeba amakuru kuri tivi wani n'ahandi hose nkabona abagabo bisha abagore n'abagore bisha abagabo ndavugana umugabo wajyamisha ibintu bingana kuriya mubabarira akaba ari nawe nsiza atarijya umusize hari igihe wakababaye nkamusiga akaba ariwo ugiye ndababwira rwose nta gahunda afite yo kuba nakongera kubana na none naramubabarirye ntago umutima wanjye mwifuriza ikibi ariko ntago ibyo gusubira nabyo ntago mbyemera ahubwo inkiko zimfashe ku bagore basezeranye gutyo Ntabwo nzi nimba ari igatanya ntago nzi nimba ari ibiki n'ubu ndacyafite tesitasiyo de mariage byose mbifite mu nzu niyo mpamvu nyambaye ni metamba numva nkiri umugore kuko uriya mugabo mba numva kuko ari ibintu numvaga nahanuriwe ibintu byanyu nimba narihuse atari we nshobora kuba narihuse niyo mpamvu ntashyiraho Imana urubanza hashize igihe kingana gute byaragiye mutakiri kubana umugabo umwaka turi mu kwa munani umwaka uruzuye amahema magenga ye muravugana se ubu umwaka wuzuye nafite umugabo uhora usanga ni ukwihangana cyane ariko ariko nta n'ubwo mba numva nabitindaho none se ko ntabigizemo uruhare bibaho bibaho cyane kimwe kimwe n'abandi bose banyura mu bintu bibaremerera kwakira bikagora mu ihangane gusa urumva ni naho ya mbere cyane ni ubuhamya burebure reka wenda tuzongera dupanga ikindi gihe tuganire twe kurambirana cyane reka tubidusubike hano yego tuzongera tugaruke tuganire ufite ubuhamya burebure pe ni burebure ni bwinshi ngo nyuma tuzongera tuganire ibyo waciyemo ni byinshi cyane nta n'ubwo abantu bazimenya ukuntu nta mfite abo bana noneho hari n'ikindi kibanziriza kuba nari mfite abo bana ibyo byose tuzabiganiraho ubwo rero abantu mukomeze mukunde iki kinyamakuru mukunde yica no mukurikirane ubuhamya mukurikirane ivugabutumwa, mukurikirana ibintu bitandukanye hari n'igihe tuzavuga no ku ijambo ry'imana mbego ndabona reka tugushimire tunashimire rero twabonye ubu na bo ubutaha